Amapera iwanyu. Sha ntuzongere kurya amapera mu gihe padiri, sibyo? Mbabarira mpamwe igikoma cy'umwana cyose ndakimara. Ushaye ibyaha byawe urabikijijwe, ugendere. Ndasaba penetensiya. Bagiye batekereje ubundi nashatse kubaroga, none ndagira ngo mumbabarire. Turakwirukanye, turakwirukanye rwose. Padi, ndagira ngo nongere nicuze ikindi cyaha. Ikihe? Ejo nakubise umugore wanjye ampemukiye, ndanamukomeretsa, ubu ngubu anari iwabo. Ibyo ni ibyaha bikomeye cyane. Genda uvuge "Ndakuramutsa Mariya" 3001. Padi, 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 nyine cya gihe nari mfite gahunda yo kuza kugusura, ewe ndabyica, nari nzi ko turagira bya bindi. Icyo ntabwo ari icyaha, icyo ntabwo ari icyaha. Nzi padi. Oh, Padi. Yes. Padi. Oui. Uzi ikindi cyaha mfite? Ikihe? Wa muhungu, wa muhungu, wa wundi, wa wundi. Padi, yansabye ko dukundana, ndamwanga kubera wowe. Icyo ntabwo ari icyaha. Oh. Ibyaha byawe urabikize. Agomba kwatabomwa asa n'umuganwa na shetani.